Yeah, operation. Yeah, we see an operation. Rudahigwa. Yeah, mukui kuibaza wo waifuzi na wo kuibuge. Ni Dr. Vincent Biruta. Arazwi cyane ku buryo mu Rwanda hari benshi bakuze bamwumva kuva ari bato kugeza n'ubu bamaze gukura ariko bakaba bakimwumva. Uyu mugabo uhora yiyambariye marinette akingirije ku maso ni umunyabwenge koko, kuko ministeri eshanu amaze kuyobora kongeraho ibigwi n'amateka yagiye azikoramo.